Genda kubaza umwana wanjye ari hehe? Nitwa Mutesi, ndi umukobwa w'imyaka 20, mu rugo ni i Gasabo. Mfite abavandimwe babiri, mfite musaza wanjye ndetse na mukuru wanjye. Nakuze ntazi mama, gusa nakuze mbana na muka data. Yamfataga neza, gusa nk'uko mubizi abeza ku isi ntibaramba, yaje kwitaba Imana. Nyuma yaho data yanzaniye undi muka data, ariwe tubana ubu. Yambereye inzozi mbi mu buzima ntatekerezaga. Iwacu nakuze ndi umutoni, gusa ubu byarahindutse. Amaherezo y'ubuzima bwanjye nanjye ubwanjye ntayo nzi. Sinakora kabisa. Akoze ko. Wagira ngo keretse gutesha umutwe. Kuri 200. Utwo tubazo tubazo Imana yaguhaye ubwiza, ibyo bintu bya 200 si ubwo ni ibiki? Ibyo birakemuka rwose. Ya. Nta kibazo. Nta kibazo rwose. Ntacyo bintwaye niba wowe nta kintu bitwaye. Ese sha wa mugore we, ko igihe cyose mba nkubwiye ngo ugire ubwenge, ugire n'ikinyabupfura, ubuza witura ku bashyitsi, nta no gukomanga, gusa ubu ntawe ko kuzabarizwa. Nibura. Wiriwe nawe. Wiva muri moto. Wiva muri moto nta. Nta kibazo. Abagore banyu kabisa. Iri ziba zihari buriya, hari abantu batureba aho tuba turi mu kabari bakagira ngo twabaye ibigoryi. Karibu. Ariko ni nk'ibi. Niyo mpamvu uba ukeneye ka massage k'umutwe kuko Sinumva se. ntabwo biba byoroshye. Uriya muzaho ibitoki wagira ngo ni situwa yabakoreshejeho. Yasha wahora n'iki? Nanjye mba mbona Ariko imyambarire, mba mbona imyambarire. Intoki zawe waba utiyitaye yose akagira undi ukwitaho. Aha. Ya, Mwese. ubundi ni iryo joro ritoya ariko Tubakiriza iki? Ariko we bakubwiye ko bashonje, Uretse ibyo. ubundi wavuye hejuru abantu. Ushobora kugira disipurine mwatwengereza muko tubigeneye. Ibyo uyu mugore ubibonye uramutse ubaye isegonda imwe waba umaze kujya muri Nyabarongo cyane. Dushigaje ntakiriza iki? Hari umuntu bakubwiye ko ashonje. Nisanga, mubwiye ko nisanga icyo nyine ndi bukire. Wagenda ugafata rata se ubundi wagenda ugaga. Reka nawe. Ariko uyu muntu atuvanye amagambo ye. Watuvanye amagambo hejuru wa mugore. Ubundi wowe reka tugahura Reka tukazana duhura. Reka twigire mu cyumba tujye kuganira ibirenze hariya mu cyumba. Mugiye? Ubundi hano. Papa rero, Ya, mugiye? Ntawe uzakira cyane, wazagiye kwivuza mu mutwe. Reka Ntimujye mu cyumba cyanjye. Papa ari? Nabatekeye neza. Nawe ntabwo ukunda isosi cyane wowe. Niko ryo mategeko uvuga ko kurya ibiryo bitose cyane ntabwo ari byiza ku gifu, kubera ko ukuntu umubiri ukoze wifitemo ibintu bituma bya biryo turiye nabyo bihita bigeramo bigashwanya, ariko iyo bigezemo bitose n'ubundi biragorana. Ntabwo ari byiza. Reka n'ubundi nubwo turya ibi ngibi, ubundi umuntu yaremewe kurya ibintu bikiri bibisi. Ibi byo guteka rero nitwe twabyihinduye, bituma tugira indwara. Ko kera abakurambere bacu bajyaga mu ishyamba, imbuto, ibiki, bakagenda kandi bakabaho imyaka 150, 200. Twebwe kubera guteka dushyiramo amavuta, twongera, kandi n'ubundi ibyo dutetse birimo amavuta, usanga ni ikibazo. Ariko mukomeze kuryoherwa. Murakoze. Mfite gahunda. Naje gato. Oh. Mfashe icyumba cyanjye ntibakijyamo bose bajya mu cy'abana. Yesu. Mama we. Yewe. Mami, mwana, umeze neza? Umeze neza. Bite? Ni byiza. Bite? Bite se? Sawa. Ni byiza. Kandi ngiye mu ntuza. Ugiye se mbabwira ugiye? Icara hano tuganire. Icara hano ariko mama akumbuye. Icara hano hano. Niwicara ariko. Ese ko wishimye? Ndishimye. Ni byiza cyane. Nireka ngiye gukuramo inkweto nzitugana. Oya ariko akukurira mu mwana. Oya Ikibazo mama, se- oya wikigo. Rero oya gusa mba ngukumbuye. Reka ngende. Umva mwana wanjye ariko icara hano. Ahubwo ubu ntawe mba ngukumbuye Ese wagira. wabaye? Ndagukumbuye. Se mami hari icyo kibazo? Ata mwatembereye neza. Yego. Ko nta kintu munzaniye. Ye mami twari turi gushaka ahantu tuzamusohokana. Twari turi gushaka ahantu tuzamusohokana. Mami ni iki cyabaye? Se ko mbona wicaye umutima utari hano? Nerega niyo mpahangayikiye. Vuga na abana banjye baragera hano gute? Gusa ntibarushye disa amaguru mwana wawe. Yo. Uzi ko uwigize nyiramiruho neza. Uzi ko wigize nyiramiruho. Ntabwo kiruhuka. Wigize umuntu warushye. Ese nako kamufata. Umeze neza. Meze neza ndashimira Imana. Ma reka njye kuvana inkweto. Njye numva nshaka gutura. Mugume hano. Okay. Nta kibazo. Songe ko uzaba umuhanzi. Ndirimbira. Ndirimbira hano. Dusakuze turirimbe nyine, dusakuze turirimbe. Turirimbe, turirimbe, dusakuze cyane, turirimbe, turirimbe. Oya, oya, no. Si umuntu uri kumpamagara. Gusa ni umuntu wo ku ishuri ushaka kundangira ikiraka. Ikiraka mwana wawe, jya hanze ujye kwitaba nyine. Genda ujye kwitaba. Oya, wavuze ngo tube turi kumwe. Tuganire. Bateguriye bakibagirwa. Nawe ugira ibyawe. Hano hantu umuyaga ushobora kubitwara. Kereka hano. Kuko hatari umuyaga. Ntaho bisaba. Mufite gahunda yese muri ino weekend? Ayi. Njye ndivanga. Ndagira bashaka kutujyana muri vacation. Nabajyana ariko icyo ntabwo ari igitangaza. Byaterwa namwe nyine. So, ibiryo byari biryoshye, byari byiza. Ariko ku ruhande rwanjye bishobora kuba aribyo bya nyuma ndiye turi kumwe. Kubera iki? Byiza cyane kumbajije ngo kubera iki. Uburozi wavuze uzampa Wabushyizemo aha ngaha cyangwa se hari ahandi hantu utegura kuzawushyira? Ubuhe burozi se? Ubuhe burozi? Ubuhe burozi? Aranyerera? Aranyerera? Patro. Ngwino hano. Ngwino hano. Uri kurira he? Mu gikoni. Okay. Ibyo byo kurya byose ni ibyo nyine cyangwa hari undi? Aranyerera, tereka ibiryo hano. Nagenda ajye kurira mu gikoni. Arakora, agomba kurya. Kandi ni umuntu nkatwe, agomba kurira hamwe natwe. Mbasha, ngaho mbwira. Mpereze ya rekodi wambwiye ufite. Uwanga amazimwe abigenza. Abigenza gute? Nanjye mbere ko kurira. Bo bagomba kwicara imbere ntabwo ari wowe. Wirire, rire mwana wanjye. Nta kibazo. Patro, narabyumvise dore gihamya nakubwiraga. Bwishye. Yes. Mimi turagukunda cyane cyane. Nanjye ndabakunda abana. Yego, thank you. Kandi dushimishwa n'urukundo duha rwa buri munsi. Bagupimye neza. Kwitaho. Mwaciye ko wamutaye? Yaciye. Nizere ko utazadodesha ikintu kireshya gutya. Mami, njyewe nkunda ibintu birebire. Kandi mbona nzongera kuguha amafaranga yanjye. None se mami. Ubwo utegereze musaza wawe azakorera ya azajya yaguha. Njye ntabwo nzajya nkugurira ibyenda bireshya. Nzambara ibiziba yaya ntabwo. Ese papa arahari? Papa wawe se? Ahubwo tube tugiye hanze. Papa wawe se? Akuriye arimo ariko ashobora kuba atarimo. Igihe se ko yari iwe mu rugo. Kuko irungu ugiye kuzakwica uba wicaye wenyine muri salo, wajya nawe utembera. Oya, ndashaka kuguma aha ngaha. Ahubwo ndumva umutwe uri kunjya, ni mumubanya mugende mu cyumba cyanyu. Mugende mu byumba byanyu, mugende. Okay. Nese murasigara uhagaze wicaye wenyine? Nta kibazo, nta kibazo. Si mama ufite ikihe kibazo? Ntacyo, ni akantu kaba kari mu mutwe kandi. Ese wagiye kwa muganga? Muraza kumerekeza ku mugoroba. Okay. Nta kibazo. Hereza iriya telefone yanjye. Hereza. Mami, telefone ni iyande? Si iya Dade. Ni iya papa wanyu. Ese si waratubwiye ngo yagiye? Oya, ari kuruhuka, ari kuruhuka. Ahubwo si wambwiye kuza ngo turirimbe, turirimbe. Turirimbe bana banjye. Se mami, uyu munsi wabaye iki? Ni ukuri ndumva noneho si wambwiye ngo uzaba umuhanzi. Sekonde y'uburyo. Noneho. Nese mami. Turirimba ari ku bana banjye. Ese mwari kamubaza? Hari umuntu watwika inzu ugahisha umwotsi. Noneho rero nuko turirimba ari gusa wambwiye ngo uzaba umuhanzi. Turirimbe, turirimbe, turirimbe. Rega turananiwe. Ngo nimujye mu cyumba cyanjye, nimugende, nimugende. Mujye mu cyumba cyanjye, mwihute, mwihute. Se mami. Mugende mu cyumba cyanjye. Genda muruhuke. Genda. Genda, genda, genda ariko. Se mami, ibyo byo ntibimaze kukurambira. Genda mu cyumba cyawe. Kurikira mushiki wawe ugenda ariko. Wave hano muhungu. Vanga ariko genda. Excuse me, madam. Wambaye amajipo. Noneho wambaye igitenge cyane. Sohoka wanjaye, wanjaye ndicwe. Arinde. Oui. Oui. Yesu ni ibiki bibaye mama? Wa mugore we. Izi nduru uteza hano ni izihe? Izi ndimi uteza hano ni izihe? Ntabwo ari njyewe, ni ukuri kw'Imana, ntabwo ari njye. Ninde se? Ni abana. Ma, iryo ntabwo ari ijwi ryawe. Iryo ni ijwi ryanjye. Ngaho Ariko noneho nyine ubwo burozi wabumpaye cyangwa uzabumpa mu bindi cyangwa warabumpaye? None naba nabwohe ntupfe. Oh, wow. Nyine ndi kukubaza ngo, njye ndi kukubaza ngo naba nabwohaye ntube wapfuye cyangwa wababire ntube wapfuye. Njyewe rwose reka nkumve ukuntu byari bimeze. Ibyo byari byende tujya dukina hariya filime na kwa kundi ujya usanga umwe twabonye biriya tukabivuga, wowe wajyaga gufata ibyo ngibyo ujya kubifata wigeze ubona gihamya hari umuntu wigeze kuza aha ngaha? Mwaramugambaniye narabyumva. Serine. Wowe na wa mugore wa siba aho ngaho. Rero nta mugore hariya wa mugore wa hehe. Iyi record se kutayizibishije? Nyine ikibazo nyine irafashe ntabwo nayizibishije, ariko yumvise we nabi. Yumvise ate? Dadi cyangwa baganiraga kuri bya bintu nari navuze ngo nakuroteye ngo njyewe ngo ukuntu bimeze reka wumve ikibazo. Njyewe nibyo twakinaga muri filime, sibyo? Ugakinana n'uwo mugore? Nyine ngakinana n'uwo mugore kuko tujye dukina n'abana aha ngaha se gutyo. Uwo mugore ni uwahe? Nimba umushaka nzamukuzanira. Ubwo uzamunzanire kwanza ntabwo nanabishaka ibyo ngibyo byose. Turikumvikana? Ni ukuvuga ngo ibyo nabonye byose Serine please. Uzahora uri umukozi wowe uhanagura abanyukubuje cyangwa baso ibirenge, wicara hasi urira hasi. Narabyumvise mubivuga. Gatsindwe n'Imana. Uburozi barabuzanye nabwo narabubonye. Niyo mpamvu hanyuma babushyizeho ko batabuguhaye niwe nari kubanzirizaho. Bosi gicucu. Uburozi se ko babuzanye kutapfuye, uburozi ko mwabuzanye wowe kutigeze uburya, bosi ko atigeze aburya, hanyuma ko babuzanye ko ntigeze mukubanziriza ko ari we nabanzirizaho mbufite. Azahora ari umukozi. Azahora ari umukozi. Ariko ntabwo azahora ari umukozi w'umurozi. Azahora ari mama wawe, ariko mama wawe ushaka kuroga papa wawe. Ntabwo njyewe nigeze nkuroga kuko iyo nza kukuroga ntabwo uri hano, nta nubwo uri kuvuga, sibyo? None se nzakuroga gute? Nta kibazo. Umurundi aravuga ngo uzompusha nge sinzompusha. Kuri aka kanya rero ntabwo ngiye ndi buhushe. Nimba ari nuko washyizemo sawa, reka nyipire. Genda upfe nimba nabushyizemo. Sawa, injira mu nzu ushaka. Njye ndabirya cyane, ndabirya pe, ariko wowe siba gicucu warugoryiwe nigeze ikiramo ibihe. Dore kuri ibi bya sodo dodo, doreba dore gicucu urebe warugoryiwe. Shari naretse muri mu biki? Hani urabona induru uteza? Urabona induru uteza? Ntabwo nabikushije. Shari! Ariko se wabarekeye wa muhungu usaka wa muhungu utazakora ibara. Narakwiyamye kuri mama, narakwiyamye. Izi mwaretse kurwana. Igende. Umukobwa wavuye aha ngaha, wavuye aha mukobwa. Reka ngaza. Oya. Ndege. Ubundi waretse kwenda iki? Keruka ngana nawe. Waretse kwenda iki mu rugo rw'umugore? Keruka ngana nawe. Nta soni, sohoka mbese. Sohoka. Nta soni umukobwa. Ukajya mu cyumba cyawe ko. Shani. Oya. Mama, ibi bintu bizarangira byari koko. Mana we, mana wacu, Akagasuzuguro ngaki. Mana we, mana we. Kuki wageza kuri Turengere Reka asohoke yigendere. Papa yigendere namwe nimutuze. Nimutuze. Mana, ibi bintu kuko bizarangira ryari. Ibi bintu bizarangira ryari koko. Ntabwo kacika, ntabwo kacika. Mana we. Ibi bintu bizarangira ryari. Ariko iki? Mana we, turapfe noneho. Mva nkubwire. Papa ari Mana we. Reka ngo ndabaza ziba. Narihanganye mu buryo bwose bushoboka. Ubundi bamushaka ntacyo ntakoze, narihanganye wahuse ntacyo ntakoze, ariko ku bana banjye kuri iyi nshuro iragatuje kwikoresha. Ndavuze ngo kuri iyi nshuro nakurya njyewe, kuri iyi nshuro nakurya umushaka nakwica. Murangize mwere. Nawe uraje. Akira, akira, akira. Ndi kurwara ukuri kw'Imana.